twongeye kubasuhuza mwese inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu. None rero mu nyemerere ingingo y'iki kiganiro irimo ibice bibiri. Igice cya mbere turaba tugihiniye hariya kuko umuntu ashobora no gukomeza kukivugaho n'ibindi byinshi, ariko kuko twasezeranyije abadukurikiye ko tunagira n'icyo tuvuga kuri iyi ngingo ku gice cyayo cya kabiri, ni ibijyanye no kwibaza ngo ese dukurikije imyumvire y'abanyarwanda kugira ngo abantu bumve ibintu binyuze mu mucyo, binyuze mu nzira nziza, ni uko haba guhatana, niba ari ibizamini bikorwa bigakorwa, abatsinze bagatambuka rwose ntawe bibye, ntawe babereye, bikagendera kuri icyo ngicyo gusa, kujya gushaka akazi abantu bagahatana gutyo mu nzego zose, cyangwa abanyarwanda dukurikije uko babayeho n'uko batekereza uyu munsi, hakwiye kureba uko haba isaranganya, hakwiye kureba uko izo nzego zose ahantu hose abanyarwanda b'inkomoko zose bazigaragaramo, bazinjiramo. Icyo ngicyo gikwiye gushingirwaho, cyangwa abantu bakihorera bakigishwa yuko abanyarwanda ari bamwe, ko hazabaho guhatana gusa. Ni ikintu gikomeye. Abantu bava mu mashyaka bari no mu buyobozi bwabo bafite uko babituganirije, turagira ngo twumve namwe icyo mubitekerezaho. Ntabwo ari ingingo njyewe nabitangiye ngira ngo ni ingingo yoroshye, ariko mu kiganiro nakoranye n'abanyapolitike naje kubona nabo ubwabo bivugiye yuko atari ibintu byoroshye, nta nubwo twabirangije tuzabigarukaho. None rero reka tuguhereho Theodore Mpatswe n'umugabo, ukurikije ubunararibonye bwawe, uri nk'ugira inama, rega mu myaka 20-30 iri imbere, ba Constance Mutimukeye n'abandi bo mu kigero cy'urubyiruko nibo bazaba bari muri iyo myanya yo hejuru cyane ku isonga. Uri nk'ubagira inama, wabwira ko baganisha igihugu mu buhe bwumvikane, mu kihe kintu cyakumvikanwaho kugira ngo abanyarwanda bazabe mu gihugu gituje, nta uhanika ngo habaye akarengane. Murakoze. Mbere yo gusubiza icyo ngicyo, hari utuntu tubiri nifuza kugira ngo mvuge. Yego. Uko abantu benshi bakunze kuvuga ngo ingoma z'ibitugu nizo ziteze ibihugu imbere, donc mbese ngo haba croissance économique. Icyo kintu ndagira ngo mu biganiro wenda bishobora kuzaza nyuma, icyo kintu nacyo mukwiye kukigarukaho, kuko ni ikinyoma cyahimbwe kugira ngo abanyafurika n'abantu bo muri Amerika Latine ngo bajye bashyigikira abantu baje ku butegetsi n'ingufu nyinshi cyane. Icyo ni kimwe. Akandi kantu ushaka kongera kwibutsa ni uko ikibazo cya demokarasi nka pluralisme kitagomba kwigwa wiyibagije ikibazo cya emploi, donc cyo kubona akazi, cyangwa se n'ukuntu secteur privé yidevelopa. Ni ibintu bibiri. Icyo ndashaka kubisobanura gute. Ushaka kuzana parti nyinshi uyu munsi bagatora n'iki, noneho mu gitondo kubera ko nta secteur privé ihari, babandi ya parti iri ku butegetsi abandi bakazayoboka kugira ngo bisabire akazi. Icyo kintu ni ukuzabitekerezaho, kuko icyo mu abazategeka ejo n'ejo bundi, ako kantu ntibazakibagirwe, kuko ari mu bituma za pluralisme politique zidisparesa icyo kirimo. Noneho ngewe rero kuri icyo kibazo tubajije, ngewe mbona kubera ahantu turi n'aho twaturutse, tugomba gucanga byombi. Aho rero niyo mpamvu
abategeka bagomba kubyumvikanaho kubiganira, kuko ko abantu bashyira imbere ikintu cyitwa ubushobozi, kompetansi. Ariko kandi tugomba kumenya ko hari byinshi, hari inzitizi bamwe bafite, bakareba noneho bakareba ukuntu basaranganya iyo mirimo hirya no hino, bakareba kriteri nyinshi. Ni kriteri nyinshi, ntabwo wahera ku bahutu, abatutsi n'abatwa gusa. Hariho n'ibibazo baturuka he, nord sud est west, n'ibindi, abagore, abakobwa. Hari ibintu byinshi bagomba kwicara bakavuga bati tugomba kubicangacanga gutya kugira ngo nyuma y'igihe tuvuge kingana gutya, wenda ibi tuzaba twabirekuye, ariko noneho hasigare hari kompetanse, mbese nk'igihe twakwita cya transition hazasigara ari kompetanse, ariko hagomba no kugira ahantu bacangacanga. Nagira ngo kubera ko ari cyo indi pariti ya nyuma, hari ikindi kintu ngewe nkeka ko dukwiye no gutekerezaho. Ikindi kintu dukwiye gutekerezaho ni uko kubera ko twifuza amahoro, amahoro mu gihugu, amahoro hagati y'u Rwanda n'ibihugu duturanye. Ese ngewe mpora ntekereza kuki tutakopera nk'ibihugu nka Costa Rica, un peu Ubusuwisi, tugakuraho ubusirikare, noneho ahubwo tugasinyana. Uravuga ntihagire igisirikare kibaho habe na gatoya rwose. Nko muri Costa Rica nta basirikare babaho, icyo gihugu gihora mu mahoro. Icyo gihugu mu bihugu bitera imbere bigaragara Costa Rica irimo, kandi nta ntugunda zibayo. Noneho nayo amafaranga ajya mu gisirikare yajya mu bindi, kandi nk'ubu ngubu ubaza amafaranga niho ateye ubwoba. Amafaranga ajya mu gisirikare ni amafaranga akabije cyane. Donc kugera aho dushyira igihugu rwose kikaba neutre, ntikijye kikanga ikintu cyitwa igisirikare, nta bihugu byo mu mahanga bijya bidutera. Donc abasirikare ntitubakeneye, ahubwo nitwe duterayo. Izo frontiere, ibyo byose noneho ibibazo dushobora gusinyana n'ibihugu bikomeye bimwe, ati nihagira uzatunga u Rwanda agatoki muzatabare, tukaba noneho tukiyokipa ibindi. Ikibazo cy'abasirikare kikajya ku ruhande. Ni nacyo kuva ryari nacyo giteza ibibazo muri kiriya gihugu. Urakoze. Ahubwo wa mugani uzanye n'ikintu kindi abantu batekerezaho. Mbere rero yuko ngiye kwirinda gukurikiza ibyo nakurikizaga, ngo tugiye guhera ku muto ku mukuru, ibyo tugiye kubyirinda rwose, kuko hano twese turi abantu bafite imyaka y'ubukure. Ariko mbere yuko nza kujya kuri Eri, François Munyabagisha, François Xavier, ngiye kubanza njye kuri Constance Mutima ukeye. Wowe utubwire, kuko twumvise Theodore Mpatswe n'umugabo yahereye ku kintu cyo kuvuga rwose ngo habe gushingira ku bushobozi. Umuntu arebye abakenewe mu myanya kujya mu nzego izi n'izi, hashingirwe kuri icyo ngicyo. Nubwo yavuze ngo hacangwamo no kureba n'ibindi, akurikije ibibazo abanyarwanda babayemo, aho bavuye n'aho bagana, n'uko uyu munsi bahagaze. Sinzi wowe icyo ubivugaho rero ku munsi wa none, tuvuge yuko noneho igihugu gitengamaye, abanyarwanda noneho rwose bashobora, habura gusa kugira ngo bumvikane noneho uko bagiye kubana. Kuri wowe wumva byagenda bite kugira ngo ejo hatazagira abavuga ngo ngo muri Rwanda Revenue Authority harimo abantu wenda bava ibyumba gusa, cyangwa bava i Butare gusa, cyangwa harimo abantu bavuye Tanzania gusa.
cyangwa babaga mu Rwanda gusa, kuko erega n'ibyo ngibyo biriho, ariko ntibikwiye gutanya abantu aho umuntu yaba yarabaye hose, uko yaba yaribereye, inkomoko yaba afite. Ntabwo ibyo ngibyo twese twemeranya ko bitakabaye inzitizi yo gutuma abantu kiriya gihugu n'ubwo ari gito bashobora kukibanamo neza. Ariko rero bishoboke bumvikanye kuki Constance Mutimukeye. urakoze cyane kongera kumpa ijambo. Mbere yo gusubiza nagize ikibazo cya tekinike, telefone igiye kuzimana, nuko unyihanganire. yawe ntacyo, noneho ntacyo rwose, ubanze none ndahindagurika nuko telefone igiye kunzimana. Mu gusubiza ikibazo ntabwo cyoroshye cyane, kuko njyewe ndi umuntu wenda nkurikije n'ibintu njyewe nizi ibintu bya tekinike. Gusubiza ikibazo umuntu atakizi, njye mbona ari ikintu kuri uyu munsi nazi ni u Rwanda uko rumeze, imiterere y'abaturage b'abanyarwanda uko bimeze kuri aya magingo, kuko ibintu biva mu Rwanda akenshi aba arimo byagushobokera kongera ijwi gato? Yego, haba harimo itekinika ku buryo umuntu atazi ko igihugu kimeze kuri aya magingo. Ariko njyewe uko mbyumva, njyewe numva ko hatagomba kuza kureba gushingira ku moko cyangwa ku turere umuntu akomokamo. Mbona hagomba kubaho gushingira ku cyo bita competence, cyane cyane competence igihugu kizaba gikeneye, kuko iyo urimo urubaka inzu ntabwo uzashyiramo mvuge gutya wenda umuntu w'umuhutu utazi gutera irangi ukeneye umuntu uzi gutera irangi, uragenda ugafata umuntu uzi gutera irangi. Njye nkabona ko hagomba kubanza kwiga competence igihugu gikeneye, noneho akajya mu kazi no mu nshingano no mu nzego abafite izo competence. Ariko kugira ngo ibyo ngibyo bishoboke, hagomba kubanza gushyiraho systeme izagarantisa ko abana bose b'abanyarwanda bazashobora kugera kuri competence bitewe n'impano bafite. Bivuze ngo ngiye mbona imbaraga za mbere aho nazishyira ni mu ireme ry'uburezi, cyane cyane mu mashuri y'ibanze, ariko nakurikiraho kuko ariyo abantu bose banyuramo, kugira ngo buri mwana w'umunyarwanda ashobore kwiga, kugira ngo izo competence tuzigire nk'igihugu, nuko buri mwana w'umunyarwanda ashobora kwiga. Ibyo bivuze ngo ikindi nakongera, bivuze ngo hagomba no kubaho gufasha abantu batishoboye, hatagendeye ngo uyu nguyu ni umuhutu, umutwa, umututsi cyangwa ibindi bintu, abahutsi. Nabonye amoko agenda aba menshi, umuvantara, ahubwo hakagendera ati abangaba bafite ubukungu bwabo buri munsi y'aya mafaranga, tugomba kubafasha. Abana bagomba kwiga, abana niba bagiye kwiga hakabaho gukora ku buryo abana bose bari mu ishuri bose habaho kubagaburira saa sita, ku buryo bose baba bariye kugira ngo bashobore kwiga. Ibyo ngibyo nitubigeraho tuzashobora kugira abanyagihugu bafite competence, ku buryo tuzajya duhitamo bamwe bakihimbira n'imirimo. Ariko ndi kumva ari ibintu bizaba progressive, nkurikije ko ubu ngubu wenda hashobora kuba harimo icyobo hagati y'abagishoboye kwiga n'abatarashoboye kwiga. Aho ngaho njye niho nazi gusubiza uko ibintu bimeze ubu, kuko niba harimo icyobo uhita uvuga ngo competence harimo icyobo, ushobora gusiga bamwe ku ruhande utabishatse. Njyewe ahubwo reka nshimire cyane Theodore Matwe n'umugabo, nanjye ntabwo nari narabitekereje, nanjye numva igitekerezo cyo kuvuga ati tuvaneho igisirikare ntacyo dukeneye mu Rwanda. Twese nk'abanyarwanda twagombye guhoko tuvuga ati ntabwo dukeneye igisirikare mu Rwanda, kugira ngo tuzubake igihugu gifite amahoro, kuko nta muntu ujya udutera, ahubwo duhora mu ntambara umunyarwanda arwana n'undi munyarwanda. Kuvanaho igisirikare nanjye ni ikintu numva ahubwo uyu munsi nishimye kuba ndanga, kwa ko ntabwo nari naragitekereje, ariko nanjye ndabona gikenewe. Murakoze. Urakoze cyane Constance Mutimukeye. None nizere ko ntaza kwibeshya uko tugenda dukurikirana. Eri ngira abakunzi, mwebwe iki kibazo cy'uko abantu barebana, umuntu akareba undi akamubonamo ubwoko ku mpamvu izi n'izi, yewe bikava no muri ibyo by'amoko bikajya mu by'uturere, nabyo amateka y'u Rwanda yerekana ko byagiye bikurura ibintu by'akarengane. Mu gihe cyiza rero abantu bavuga uyu munsi ngo byararangiye nta bikiriho, twese turi abanyarwanda, cyangwa habaho uburyo bwo kugira ngo abantu bahugurane, bavuge ko ibyo by'amoko ubibona gutyo
ariko adakwiye kubiheraho ngo abe yarenganya abandi cyangwa yabaryamira. Byagenda bite cyane cyane kuri icyo ngicyo kijyanye no kugira ngo abantu bagire uburenganzira bwo kwinjira mu myanya iyi n'iyi, bwo kubona akazi, bwo kwisanzura, bwo kuhatanira iyo myanya y'ubutegetsi ku bashaka gukora politiki, bwo kwinjira yaba muri guverinoma yaba mu gisirikare. Igisirikare cyo mwaye muvuze muti byiza nuko cyanavaho bikarangira, ubwo hasigaraho igipolisi cyo kubahiriza umutekano imbere mu gihugu. Ariko iyo myanya yose byagenda bite? Ibintu byo kureba abashoboye bijyanye n'iyo myanya, cyangwa utekereza ko hari n'ikindi cyakorwa kugira ngo abana b'u Rwanda bumve ko bose bafite uburenganzira bungana? Eringira abakunzi. Urakoze. Yavuze neza Theodore, hari ibintu bigomba kureberwaho. Icyo kintu nanjye cyerekeranye igisirikare kuva kera nanjye nigeze mvuga, kuko abantu bakurikije Ubusuwisi tukajya no muri cadre yuko turi abanyafurika dushaka kubaka Afurika ngari, icyo gisirikare nta kamaro kacyo mu Rwanda rwose, ntabwo ari kubabeshya. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, iyo ugiye kureba ibi bintu byerekeranye n'akazi n'imyanya n'ibindi nk'ibyo, ubutegetsi bwo mu Rwanda bwagiye buri gihe bujyaho bukajyaho buvuga ngo bugiye kurenganura ubwoko n'ubu no gufasha ubwoko n'ubu. Bajya kubukuraho uti nimudukuraho bariya barashira, bagahama aho ngaho kugira ngo bahamane ibyo bita pouvoir distributif, kugira ngo baribo batanga cyangwa banyage. Ibyo rero ni ikintu si ukuvuga ko babikora batabizi, barabizi, baba babizi. Ubwo nabaye nk'unyura imihanda aho ngaho, ari nayo mpamvu usanga bizana nepotisme umwaka ikene wabo, ugaha bamwe bagacinyagazwa, abandi bagahabwa ibya mirenge, ironda koko, ironda karere n'ibindi n'ibindi. Ubundi uko ibintu njyewe nshoboye gutanga ko ibintu byagenda neza, competition ni ya ngombwa, guhatana, kubaka, ariko no muri za sosiyete zateye imbere zose abantu barahatanaga, babikora mu buryo bwo guhatana. Bigenda gute? Ubundi hari imyanya y'ubwoko bubiri. Icya mbere, wenda igihugu kigira imiterere yacyo, ibihugu byo muri Afurika n'u Rwanda rurimo, umutanga mirimo, employeur mukuru utanga imirimo munini ni leta, yuko secteur privé ari ntoya. Aho rero bigatuma iki ufashe ubutegetsi niwe utanga n'akazi. Ubwo rero mu bihugu iyo mu gutanga akazi, ubundi ko biba binateganyijwe bigushobora kugenda hose kandi ntibigire ikibazo. Iyo ari noneho mu bihugu bindi secteur privé ari nini, barebera kuri competence y'abantu bakarushanwa, kuko niba ugomba gukora amatasi hano ugakora amatasi atameze neza kuko wangaje hayakaza abantu batabishoboye, ntazagurishwa, ntabwo uzabona uburyo wayagura. Nubwo yaba ari murumuna wawe, nubwo yaba ari inde, ntabwo uzamuha akazi, uzashaka ubizi neza. Noneho rero biriya bintu babyica babizi ko hari muri leta, nubwo haba ari muri leta nubwo hari hehe, hari ubwoko bw'imyanya bubiri. Hari imyanya ya politike. Imyanya ya politike naho habamo amahatanwa, guhatana kuki, kuko buri shyaka kugira ngo rizarebe programu politike yaryo riyikurikize, rizashimwe, rizongere ritorwe, ribe rifite ubushobozi bwo kuzongera gutorwa n'abaturage, nyine y'ubutegetsi ari ubw'abaturage, rishyira imbere, riha akazi abazatuma bakora neza, bagaragara neza. Iyo ni mu myanya ya politike. Ni ukuvuga kuko iyo baranoma bagashyiraho ministre kanaka, bagashyiraho directeur general ushinzwe biriya, ariko bagerageza kureba uzabakorera akazi neza cyangwa mu ishyaka urusha abandi uwo mwanya aho ngaho. Noneho hakaba imyanya noneho isanzwe yari administration, ari imyanya technique, aho ubundi ngiye ku bwanjye ndi formel, hagomba ipiganwa, irushanwa, hagomba urusha umuntu ubushobozi, umurusha ubumenyi bwo kugira ngo cya gikorwa gikore neza. Ibyo bitwaza byose kuvuga ngo barareba hirya no hino
kuko niba abantu ubu amashuri adahari yego ubu ngubu bashyizeho intuza bashyizeho gusumbanisha byarabaye bamwe biga neza bajya mu mahanga abana b'abategetsi abana b'iki abanyagupfa bahama mu gihugu ariko amatora meza abayeho abategetsi ubutegetsi bukaba bw'abaturage ba bandi banyagupfa bishyiriye abaturage bazagira ishyaka niryo bazagira ishyaka rinini niryo ryazafata ubutegetsi niryo ryazishyiriraho abaryo nubwo ryabashaka kandi rikabahemba cyangwa igihugu kigacinyira ariko nibo kiba gikwiriye ndavuga kuri iyo myanya ya politike none ariko imyanya yindi isanzwe inzego zigenda gahoro gahoro zigenda ubundi bagomba gutanga akazi bakurikije ubushobozi naho biriya bahamaho byose ni ugusobanura akenshi baba basobanura amakosa yabo kugira ngo bahame ku butegetsi cyangwa se bajye kubufata iyo niyo pozisiyo yanjye kuva kera ntabwo niba dushaka kubaka igihugu tugashaka igihugu kimeze neza ni uko nguko twagashoboye byakagombye kugenda n'ahandi n'aha muri za demokarasi zagiyeho zafashe imbere aho leta wenda abaturage bakoze presiyo basunika bifatira ubutegetsi bashyiraho amasendika bagira ibiki byose barangije bafata ubutegetsi bamaze gufata ubutegetsi ya mashyaka akagenda ashyiraho abantu babikwiriye ariko abandi bo muri segiteri purive bashyiraho abantu bahatana babifitiye ubushobozi nge nicyo ngicyo nuko mbibona murakoze iby'isaranganya no ni ukubeshya ya rwose eri ngira abakunzi ati ni byiza yuko abantu mu mirimo iyi n'iyi batoranywa bagahatana ariko noneho hagashingirwa ku bari bukore neza wa murimo icyo ngicyo rwose nicyo ashyize imbere niba abantu bavuze bati dushyizeho uruganda rukora ubushakashatsi rukanakora imiti yuko abantu bazajya muri iyo mirimo ari abantu koko babyize babizi babifitiye ubushobozi icyo ngicyo rwose nicyo avuga aravuga ati mwikwirwa mujya gushakisha muvuga ngo buri ntara itanga abantu ibyo bita amoko buri bwoko butanga abantu yuko ibyo ngibyo nta kintu byageza ku gihugu turi kukiganiraho kuko gikunze kugaruka mu buzima bw'abanyarwanda kubera ko kiri mu byagiye bishingirwaho hakaba ibintu by'ubushyamirane hakaba ibintu by'akarengane hari uwo twaganiraga ubushize ni umutegarugori avuga ko hari igihe yigeze kujya kubaza niba yatsinze ikizamini cya leta ukurya abantu barangizaga pirimeri bajya muri segonderi nuko nyine ngo baramureba bamuvana hasi bamureba kuva hasi kugera hejuru urumva ko nibyo batangiye kureba aho kugira ngo barebe aho bagomba kureba ku batsinze abakoze ibizamini n'amanota yagize bajya kureba bamureba kuva hasi kugera hejuru urumva ko ibyo ni ibibazo tutakwirengagiza byabayeho ariko sinzi niba muri busobanure ko abanyarwanda twese dukwiye guhugurana no kwigishwa ko niba n'ibyo by'amoko biriho kandi niba abantu babivuga nyine nuko binariho abantu babifate batyo ariko ko bidakwiye kuba intandaro yo kuguma kwisiribanga mu bintu nk'ibyo bitagwiye kuba referanse bidakwiye kuba urufatiro kuko ndumva mwibanda rwose ku kintu kigenda kuvuga ngo ese barashaka abantu bazi iby'ubworozi abantu bazi ibyo kuvura nk'amatungo abaveterineri ni ibyo nyine ni ugutanga ikizamini ni uguhitamo abantu babyize noneho niba bashaka batanu kandi hari abantu 100 babizi bagahatana bakareba ababa ba mbere muri icyo kintu ndumva aricyo hanini muri kuganishaho ngiye kugana kuri François Munyabagisha hanyuma mu kanya François Xavier Nzabamwita wowe icyo kintu nzi kuri mu bantu bagitekerejeho François Munyabagisha n'abandi nabo nuko ariko nzi ko no mu byo wagiye wandika wagarukaga ku bibazo nk'ibi by'abanyarwanda waje gusanga mu by'ukuri abantu bahanagura mu mutwe ibyo ngibyo hasigaye bagasigarana ubunyarwanda bwabo hasigaye bagahatana cyangwa hari ukundi ubyumva kurenza uko François Munyabagisha ikibazo turimo turashaka umuti w'ikibazo
none ikibazo rero ni iki kuri njye uko nabitekereje ikibazo cya mbere nyamukuru ese dufite igihugu ese igihugu kimaze iki ese tugira igihugu ngo tukimaze iki nicyo kibazo nicyo cya mbere ese dufite igihugu ese igihugu ni iki igihugu kimaze iki ese turagira igihugu ngo tukimaze iki cyo ni ikibazo rwose nsaba abantu ari abato naho ngaho ruzingiye kuko tumaze kumenya igihugu cyari cyo kugira ngo abantu batwumva bamenye aho nganisha bumve aho uko mbibona ngewe nibuka hari ndumva ari uwigeze kuvuga ati panafricanisme dushaka abanyafrika kugira igihugu kimwe mbere y'uko abakoloni baza muri Afurika nta mipaka yari ihari cyari nk'igihugu kimwe nta mipaka yari ihari ariko abazungu baje ba mbere ntabwo ari bariya bazanye Bibiliya abaje ba mbere baza kuzenguruka baza mbese ari explorateur ariko mu kuza baje binjira aho binjiye bagafata abami bari bahari bakabasingisha impapuro bagakora amakarite bakajyana impapuro twakwita titre de propriété bakajyana iwabo bakajya kugurisha nyuma y'aho bamaze kuzigurisha bamaze gukora ayo makarite baze guhurira i Berlin muri 1886 bumvikana ko ibihugu babikase imigabane nyuma yaho nihute Afurika bashatse ibihugu bitangiye ngo kwigenga abantu bagiye kwaka abazungu abo bakoloni ubwigenge ni ukuvuga ngo babakaga ubwigenge kare twavuze iby'imishinga ya nation zitigeze zirangira abazungu bakaza bakafata bakishyiramo ibihugu byabo bakaduhereza ngo tubanye ubwigenge ariko ababa bya bihugu byigenze umunsi bashatse gukora ngo igihugu kimwe cya Afurika États-Unis d'Afrique barabanje bavuga bati ntushobora gukora États-Unis d'Afrique ni mukore organisation de l'unité africaine ariko bongeramo ikintu iki muri constitution muri ntuza mu mategeko muri préambule bavuga ngo mugomba kubahiriza ngo l'intangibilité des frontières héritées de la colonisation ubwo habayeho ibihugu ariko bigomba kubahiriza ya mipaka yashyizweho i Berlin nta munyafurika n'umwe wari uriyo ni ukuvuga ko na bya bindi by'ibisirikare byose bikoreshwa byiza nibo bakora izo mbunda nibo baforma abasirikare nibo batwigisha kurasa izo modoka tugendamo nibo bazizana bakazikora bakaza bakatwigisha kuzinyonga tukiga kunyonga imodoka ariko tudashobora kumenya kuzikora yewe kabone niyo zipfuye ibi amapiyesi tugomba kuyatumiza iwabo noneho rero twebwe tugira igihugu ngo tukimaze iki igihugu kimaze iki naho ngaho noneho umunsi twamenye icyo tumaze igihugu ko tugamije kugeza buri muntu uba muri icyo gihugu akabaho mu mahoro nk'uko Theodore yabivugaga amahoro ariko si amahoro gusa noneho no kubaho neza akagenda buri muntu akabaho neza icyo gihe nitumara kubibona gutyo noneho ni ubuhe butegetsi rero ni ubuhe buyobozi ni ubuhe buyobozi twafata ariko kubera yuko twamenye icyo tubumaza kugeza ubu nemeza ko iyo reflexion uko gutekereza ko kugira ngo tuvuge tuti ese biriya bihugu abazungu baje bakatubeshya bakabigira ibyabo ni gute twakora kugira ngo tubyisubize bisubire naho ngaho ikibazo kiri noneho mu Rwanda ikibazo cy'u Rwanda kugabana imyanya kujya gushaka competence twabonye ibyabyo byose mu gihe cyose bagiye babivuga bakavuga ngo bagiye kuzana competence cyangwa iki ariko zo bagira competence zo gukora iki ibo kubanza kumenya icyo ushaka gukora ese umuntu mpakazi ndamuha akazi kugira ngo agere kuki no kugira ngo se yubake intindo gusa cyangwa se gute oya turashaka twubaka ubumuntu tutangire dusubire mu mizi twiyubake mu abantu tugira abantu ducana urumuri
noneho tunashaka umuvuno kuko igihe cyose twabaye mu gihugu kitari icyacu byagenze bite nuko twagiye tumarana mbere y'uko ukomeza Francois Munyabagisha rwose aho wari ugejeje turi kumva haturyoheye mbere y'uko ukomeza ntwibagirwe aho wari ugeze kubera ko eringira abakunzi hari izindi nshingano yihutiye kujyamo ariko aho kugira ngo agende adasezeye n'abadukurikiye atababwiye ko n'abasezeyeho ntabwo twaba tubigenje neza rwose eri turabyumva ufite izindi nshingano ariko wafata umunota ukurikije ibyo twaganiriyeho turi no gusoza ariko wafata umunota noneho ukagira icyo ugeze ku bari badukurikiye hanyuma rwose turabyumva ko wanyaruka ukajya mu zindi nshingano Jean Claude urakoze nishimye rwose guhura na bakuru banjye bamwe na barumuna banjye n'uriya mukobwa wanjye nawe ndabashimiye byanshimishije guhura namwe kandi ntabwo ari ubwa mbere nako ntabwo ari ubwa nyuma tuzongera u Rwanda ntirushobora kuzubakwa tutari kumwe turacyafite inzira ndende njya numva ngifite imyaka myinshi cyane yo kugira ngo tuzubake u Rwanda kandi ndagushimira aka kazi mwatangiwe n'abandi kugira ngo dushobore kongera gusubiza u Rwanda mu nzira nkunda kuvuga kuko ari twe twarukuye mu nzira none se ko ari generasiyo zacu zabikoze ubu rero ngiye kunyaruka njye mu zindi nshingano rwose byanshimishije cyane kubana namwe kandi bizanshimisha kongera guhura namwe ni abantu bakuze waza no kubaha telefone zanjye wabikenera nanjye nazabakenera ukazampa izabo urakoze cyane urakoze cyane eri rwose turakwifuriza ibihe byiza naho ubutaha ku zindi ngingo n'ibindi bitekerezo byinshi byiza ufite wakoze rwose kandi reka ngushimire nawe Francois Munyabagisha kuba wari wihanganye kugira ngo nguce mu ijambo noneho ube yego naho ubutaha eri Francois Munyabagisha wakomereza aho wari ugeze turi no gusoza abandi turi kumwe mu kiganiro n'abadukurikiye ntimurambirwe turi gusoza buri wese agiye gufata ijambo ni nk'umwanzuro ni naho werekezaga Francois Munyabagisha wakomeza mbere y'uko twumva na Francois Ruzagenda bamwita murakoze rwose ubwo nari ngezaho na bwani igihe cyose twagiye tuvuga ngo turayobora cya gihugu kitari cyacu abantu bagiye bagerageza tukagenda ugasanga turimo turamarana none rero tumarana gute ni wa muvuno wo kuvuga ngo ni mwironde ngo turi nyabutatu hakaza ngo muvuka naha ibyo rero byo kugendera gushyiraho ubutegetsi bwo mu iyo muvuno ntacyo bimaze kuvuga ngo abantu ngo barareba ngo inkomoko ngo barareba aho ikintu cya mbere tugomba kureba ni ubwo butegetsi buramara iki turabumazira iki abantu icyo gihugu turakimaze iki none icyo gihe niba twamaze kumenya icyo gihugu cyo tukimaza njyewe iyo ninziye muri otobisi ntabwo ndeba ninde uyitwaye njyewe icyo nshaka ni uko otobisi ndazi ko irangeza i Montreal ariko aho Montreal kandi nkabona ko umuntu uyitwaye nkabona aratwara neza iyo mbona arimo agenda adandabirana abandi muri bisi twese turahaguruka tuvuga tuti uratwara nabi hagarara urasinziriye urananutse ntabwo tumureka ngo akomeze ntashobora kutubwira ngo njyewe rero njye mfite perimi ngo mwicane nkomeze mbatware turahagarara tukavuga tuti oya kuko twebwe icyo dushaka turazi ko iyo bisi iratuvana ahantu itujyana ahandi naho rero tugomba gucana urumuri abantu bakagira urumuri rwo kumurika icyo gihugu cyo tukimaza igihugu ni iki noneho ubwo icyo gihe urumuri rwabonetse ahasigaye ndakubwije ukuri ko ntabwo umuntu azakenera kwibona ngo muri za ndorogamo zacu ngo z'amoko kuko icyo umuntu wese akeneye guhumeka akeneye kubaho akagira amahoro akeneye kwiteza imbere ntabwo akeneye ko bamuteza imbere akeneye kwiteza imbere
noneho utaje rero ngo umwicarire ukamuha ukaba wamuhumekeyemo ko afite ubwo burenganzira ariko byaturutse ku rumuri abantu bacanye bagashyiraho sisitemu ishobora gutuma urwo rumuri rukwira ku bantu bose nuko mbibona ndumva hari nanzuriyemo uwanzuriyemo rwose urakoze cyane François Xavier Nzabamwita nawe ikibazo cy'u Rwanda ibibazo by'u Rwanda nawe wagiye ubyitegereza ubifiteho icyiyumviro ku bijyanye n'iyi ngingo twaganiriyeho yo kwibaza ngo ese koko hakwiye kuzashingirwa ku bushobozi cyangwa kugira ngo ejo hatazaba impungenge n'izi zishingiye ku by'amoko n'uturere n'izindi nkomoko ko hakwiye kuba abantu n'icyo ngicyo batakirengagiza aho ngaho niho turi gusoreza buri wese avuga uko abitekereza wowe rero urabyumva nanjye ntabwo ntandukanyije cyane n'abambanjirije ubundi guha umuntu akazi kaba ka politiki cyangwa ka tekiniki ntabwo ari ibintu by'umurimbo ni uko haba ari ikintu gikenewe cyo gukora cyo guteza imbere igihugu ntabwo rero wajya gushakisha umuntu ngo ni uko ava muri aka gace kanaka cyangwa mu bwoko n'ubu adashoboye umurimo uvuge ngo ngiye kumuha umurimo w'umurimbo ngira ngo ngiye kuguha urugero rworoshye kubera ko twabanye uribuka ko kera bajyaga baduha abashoferi bahaye perimi batazi gutwara imodoka ngo badutware uribuka ko bageraga bazihondagura imodoka bazihondagura mu nzira tukazakizwa n'Imana bakazamenyeramo gutwara ariko nk'icyo kintu urumva ko babaga badushyize ubuzima bwacu babushyize andanje ngira ngo sirirwa avuga amazina ariko ngira ngo nawe ugenda urazibuka urumva rero rwose ngewe shyigikiye ko habaho kompetanse kuko kompetanse ni ikintu umuntu aba akeneye cyo gukoresha ikintu runaka kizagirira akamaro igihugu ariko rero hari indi ngingo ngiraho ntabwo twashyira imbere nanone kompetanse gusa kugira ngo abantu bibagirane ahubwo hagombye kubakwa kompetanse ku bantu benshi cyane abatashoboye kuzibona bakazibubakamo kugira ngo niba akarere ahubwo hakanibandwaho ku turere izo kompetanse zitarimo statisitike ziba zigaragara bakavuga bati wenda mu mujyi kapitale niho abantu bafite kompetanse birunze noneho ubu ngubu ni mugari byaro cyangwa bakavuga bati abagore iby'amoko byose mbitindaho kuko burya ntabwo ni ibintu bishobora kutadutinza cyane burya kuko ni ibintu abantu bishyiramo kugira ngo babone uko bapyinagaza abandi ariko nk'ibintu by'igitsina tuvuge nk'abagore hari igihe nubwo intambara yabaye nyinshi bakabateza imbere bikagerageza ariko burya ntabwo birageraho urugero rukomeye ni nk'uko urabona nko mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda huzuyemo abagore ariko abagore bo gukora iki bo guha umugisha perezida wa repubulika ngo bakore agumye yonone ni ukuvuga iki rero ni ukuvuga ngo bariya abagore aho kugira ngo ushake abagore bo gutanga umugisha wagombye kubaka kompetanse mu bagore noneho ukazagira abagore ariko bafite na kompetanse ukabuzamura rwa rwego rw'abagore ariko bafite na kompetanse ni ukuvuga ngo dushore amafaranga muri edukasiyo y'igitsina gore tubazamure tubahe ubushobozi bwo kwiga noneho mu gihe tuzashaka ko abagore baba barepresente mu nteko n'ahandi hantu hanyuranye bazaba bafite za kompetanse bityo mu byaro ukavuga uti abanyagikongoro wenda hari ukuntu kubera ko ari inyuma cyane y'igihugu bafite ikibazo reka dushore imbaraga nyinshi cyane muri edukasiyo ku Gikongoro hari ikindi kintu ndashaka kugarukaho abazungu bita ngo kompetanse egale donc ubushobozi bungana kuko aho hantu hashobora kuvuka ikibazo kuvuga uti niba abantu se noneho dufite abantu bafite kompetanse zingana turabigenza dute
turahita monde aho ngaho ndatekereza ko haba akantu k'igorora bakavuga bati niba hari umuntu koko uri mu rwego rwasigaye inyuma muri cya gihe hari competence egale wa muntu tugerageze dufashe wa muntu wo muri ba bandi basigaye inyuma ngewe nibyo bitekerezo numva byazamo ariko urugero uvuga se niba nkumva neza tuvuge urabona nk'abo mu bwoko bw'abatwa urabona ko ni abantu bagize ikibazo cy'uko ntabwo bazamutse mu nzego zose nk'abandi ukavuga yuko mbese nk'ubwo ngubwo hari nk'umwanya umwe mu bantu 10 bavuga bati ubwo hari umutwa niba ushaka enjeniyeri ukora ibintu runaka akaba hari abantu ba enjeniyeri 5 ariko harimo n'umutwe umwe bakwiye gufata umutwe kugira ngo niba bakoze promotion ya ba bantu nabo bashobore kuzamuka ariko ntabwo bamufata ko ari umutwe gusa ni ukumufata umutwe w'umu-enjeniyeri ufite ubwo bushobozi bw'ibikenewe gukorwa bagakora uko bashoboye abandi batwe benshi bakaba ba enjeniyeri kugira ngo aho kugira ngo bazabakorere promotion idafite ishingiro bakabubakamo ubushobozi. Urakoze cyane rwose ni ibitekerezo utanze kandi bishobora kugira icyo bifashaho. Constance mutima ukeye hari akantu rwose ushobora nawe kubivugaho. Yego murakoze kumpa ijambo. Icyo nashaka kongeraho ni ikintu nshaka gutanga nk'ubuhamya nkanjye ndi umugore cyangwa umutegarugori nkaba mba inahangaha n'intangari kuba hazamurwa abategarugori cyangwa abanyafurika nta kintu cyaba kigoranye nk'uko wabona akazi wagera mu kazi abantu bakagira ngo wakabonye ko wakura umugore cyangwa uri umwirabura cyangwa umunyafurika birushijeho yuko wagera mu kazi abantu bakamenya yuko wakabonye kubera yuko ufite competence. Hari igihe tuvuga ngo kugirira neza abantu ariko hari igihe umuntu yagera mu kazi bakajya bavuga ati yakabonye ko ari umutwa yakabonye ko ari iki akaba nanjye kimangira ko competence ari ingenzi kugira ngo umuntu ajye no mu kazi afite legitimité yo gukora akazi kugira ngo atazavuga ati noneho biriwe bansika ngo ndi umutwa ngo ndi iki cyangwa iki ariko nkabambona ibintu nk'uko François Xavier Nzabamwita bivuze ko agomba kubaka competence aho zitari noneho a competence egale inzego zasigaye inyuma akaba arizo zibona akazi. Murakoze. Tugiye gusoza turaza gusoreza kuri Theodore Mpatswe n'umugabo nari mbonye François Munyabagisha hari akantu ashatse kuvuga ndagira ngo abari we tunyuraho hanyuma tuze guha ijambo rya mukuru Theodore Mpatswe n'umugabo. François Munyabagisha. Urakoze ni akantu gato nuko hakunzwe kuvuga ngo competence noneho bakajya bavuga ngo competence egale. Ibyo ni bya bintu byo kuvuga ngo égalité de sexe ngo égalité ibyo bintu ntibibaho, c'est une illusion. Nta competence egale ibaho. Ibyo bintu bita ngo competence egale hari ubwo bakagenda ku bintu ngo za diplome. Izo diplome ntabwo ari competence. Competence harimo dimension nyinshi, harimo na dimension personnelle émotionnelle. Ibyo bintu ntabwo ushobora kubona abantu babinganya. Noneho rero iyo abantu bazanye ibintu ngo byanuza bya discrimination positive ari byo ndemeranya na Constance. Ibyo bintu discrimination positive hano ngewe nanjye nabibayemo hano muri Canada nagerageje kubirwanya ari ukuntu nabirwanyije nashatse undi muti aho wavuga ngo bangaje ngo abantu ngo abirabura kuko les statistiques zakozwe ntabwo ari abanyepolitike ni abantu bo muri za université baje kwiranda konti ko hari distortion. Baravuga bati hari ikibazo kuki tubona abantu babimigra abantu babirabura bafite amadiplome menshi ariko bakaba aribo bari muri bafite taux de chômage ya 30% hano muri Quebec. Ko byaba bimeze alors que le taux de chômage ya population en général yose yari 9 ariko mu birabura twaba dufite taux de chômage ya 30% kandi ari twebwe dufite taux y'abantu bize amashuri menshi. Bazana bati harimo ikibazo cya discrimination. Hano bavuga ngo reka bazane discrimination positive ngo competence egale ngo bangaje umwirabura turabirwanya. Icyo gihe ngiye mbirwanya naravuze nti kute ibyo bintu byo kuvuga ngo muraha akazi abirabura kuko ari abirabura murimo muratuteje agaciro. Ahubwo twebwe turazi neza ko dushobora gukorera akazi kacu dusaba ko badufasha ahubwo nkuko bafasha abandi tukagira access ku mafaranga tugakorera akazi kacu ngibyo. Donc icyo nashaka kuvuga
competence egale oublions ça tubyihorere ahubwo turebe ukuntu niba tufite ikintu tugamije cyo kugira ngo duteze imbere abantu muri rusange formule nimwe none hasigaye dushinga abanyarumuri abantu batari abanyepolitike bakora ubushakashatsi bajya bareba bavuga bati iyi modoka yanyu turabona mu ipine imwe harimo umwuka mukeya iriya pine mwayongeramo umwuka kuko irahengamisha gutyo akaba ari abantu b'abanyarumuri b'abatekinisiye b'abanyarumuri atari abanyepolitike njye nshaka kongera urakoze cyane ni ibitekerezo nyine bigenda byunganirana ni nacyo kibanze mu kiganiro nk'iki tugiye gusoreza kuri Theodore Mpatswe n'umugabo noneho rwose dusezeraneho kuko mwihanganiye umwanya ungana gutya gusangira ibitekerezo Theodore Mpatswe n'umugabo rero ukurikije ibyo twaganiriye kuva ku ntangiriro kugeza ubu ngubu ufashe iminota 2 wabwira abadukurikiye yuko ni wowe w'inararibonye uruta abandi mu myaka ariko ntabwo ari mu myaka gusa kuko ufite n'ubumenyi ufite ubunararibonye ariko se mu kiganiro nk'iki nawe hari icyo wumva uhungukiye reka ari naho mbere yuko ugira ikindi cyawe wiyongereraho. Urakoze Jean Claude ikiganiro nk'iki kugira ngo umuntu agire icyo akivugaho umuntu yategereza no mu minsi 5 n'10 akabisubiramo agasanga iki kiganiro cyari gifite mbese ari ikiganiro cyubaka buri wese ndakeka ko buri wese yagize icyo yunguka muri iki kiganiro. Nkaba ngewe nshaka gushimira abavandimwe twahuriye muri iki kiganiro ngewe nkabashimira ko batumye rwose nunguka ibitekerezo ku bintu byinshi nkaba ngira ngo mbanze nibutse rwose ko muri ibi ngibi nta muntu ufite mbese urufunguzo rwa byose ariko buri wese afite ukuri ashobora kutugezaho kandi bikaba twagera kure mu bintu bimwe na bimwe nifuza ko twashimangira byavuzwe aha ngaha twavuze ziriya za systeme politique n'iki ariko ni ikintu bamwe bavuze kandi bashimangiye ikintu cyitwa contre pouvoir nicyo gituma ubutegetsi koko ubwo ari bwo bwose bushobora gukorera abaturage. Contre pouvoir benshi usibye même pouvoir zindi ariko nka contre pouvoir y'itangazamakuru société civile agaciro kayo tugomba amona vi ku bya filime. Ikindi nkeka ko dukwiye kongera gukomeraho nuko abanyarwanda bakwiye kongera bagashimangira bati iki kirazira ikintu cyitwa kirazira tukareba ukuntu rwose tukibutsa umunyarwanda tukibutsa uwo ari we wese ko ikizira kiba kizira atari ukuvuga ngo ntacyo bitwaye ngo wenda ngo ejo n'ejo bundi ngo mbumvera. Noneho iyo tuvuze ikizira haba harimo n'indangagaciro k'abantu kuko nta systeme politique n'imwe nta bantu bashobora kubaho batagira indangagaciro bashyira imbere. Ikintu cyitwa indangagaciro ndakeka ko dukwiye kugira rwose ko kugikomeraho biganatuma tuvuga duti kubera indangagaciro iki kirazira. Noneho unyemereye guca mu ijambo kugira ngo abantu bahite banabyumva n'uwibaza iyo kirazira bitari bibaye ngo kiliziya yakwiye kirazira ariko icyo ushaka kuvuga ni uko mbese dufashe nk'ingero kwica kirazira gufunga umuntu umurenganya kirazira n'ibindi bidakwiye mbese ni muri ubwo buryo
tugomba kwemera rwose hari ibintu kirazira, mbese abanyarwanda bakamenya ko hari ibintu bizira bibaho, kuko iyo urebye ibintu aho abantu aho igihugu cyavuye naho kiri, hari abantu bakeka ko nta kintu kizira kibaho. Kwicisha umwana inzara kirazira, kubuza umuturage guhumeka kirazira, ibintu usibye no kwica urubozo umunyarwanda kirazira. Mbese tugomba gushinga za kirazira nyinshi cyane. Bo ikindi nkeka ko tukwiye kwemeza, twongera kwibutsa abantu, ni uko dukwiye guca ikintu cyitwa guhakirizwa no kubeshya. Mu byo tuvuga byose ni guhakirizwa no kubeshya, nibidacika ntaho igihugu kizaba kijya, ntaho kizagera. ngira ngo mu ikindi twakomojeho, buri wese yakomojeho, ndakeka ari uko ubutegetsi ubwo ari bwo bwose bagomba kumenya ko bagomba doivent rendre compte, bagomba kugira abo sinzi mbese mu kinyarwanda ukuntu kuvuga abo kwerekana yuko inshingano umuntu yarashinzwe yazubahirije nk'uko yabirahiriye, kuba zizwi, kandi n'abandi natwe abaturage bakamenya ko abantu bari ku butegetsi ubwo ari bwo bwose bafite inshingano, kandi natwe buri wese akaba ashobora kubabwira ati ibi ni ibiki, kuki udakora akazi ushinzwe. Tukaba dufite ni nabyo n'abandi bavandimwe bavuze bati birakunaniye vaho. Mekanisme zo kumukuraho zikaba zizwi kandi adashobora kuvuga ngo ndanze nimwanga ndabamara. Ndumva ntagiye muri detail y'ibintu twavuze nagarukiraho. Urakoze cyane rwose kudukorera uwo mwanzuro mwiza. Hanyuma ingingo dusorejeho rwose mu kanya, mwese uko mwakabaye mukaba mwavuze muti abanyarwanda ntibumve ko bahuje ubwo bwenegihugu, basangiye icyo gihugu, bagifiteho uburenganzira bumwe, ko niba hari n'ibikwiye guhatanirwa abantu babihatanira, abafite ubushobozi bakagirirwa icyo cyizere ku myanya, nta bindi byo kujya gushingira cyangwa kwironda mu biki n'ibiki. Icyo ngicyo mwese mwagiciyeho umurongo. Reka rero rwose mbashimire cyane kuba mwihanganiye kuba mu kiganiro umwanya muremure nk'uyu nguyu. Constance Mutimukeye wakoze cyane, kuko nzi ko hari n'izindi gahunda wari urimo, ariko wigomwa uyu mwanya wose ubana natwe utanga ibitekerezo. Utuye mu gihugu cy'Ubufaransa, hanyuma ngumye muri iki gihugu hari François Xavier Nzabamwita, nawe ni muri iki gihugu utuye. Wakoze nawe rwose kuza gutanga ibitekerezo muri iki kiganiro. François Munyabagisha hakurya muri Canada na gutelefoniye ntiwazuyaza, nawe nk'abandi wemera kuza gutanga ibitekerezo muri iki kiganiro. Theodore Mpatswe n'umugabo mu gihugu cy'Ububiligi, wagize neza kudusangiza ibitekerezo wifitemo. Eri Ngirabakunzi nawe twabanye muri iki kiganiro, nubwo yagiye mbere ariko yadusangije ibitekerezo byiza afite. Mwakoze cyane rero, ndabashimiye, kandi bizera yuko n'ubutaha nimbahamagara kugira ngo mugire icyo mudusangiza muzigo mu mwanya nk'uyu. Dushimire cyane rero n'abakuriye iki kiganiro. Mwese ibihe byiza, naho ubutaha.